nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yanjye, nkaba nitwa Shima, nkaba naratangiye ino YouTube channel kugira ngo ngewe nk'umu diaspora wabaye hanze y'igihugu cyacu imyaka myinshi cyane, tujye tuganira, tumenyane kandi dusangire amakuru y'ahandi n'ahandi. Uyu munsi rero hari akantu nakomeje kwibaza, ni ukubera iki abana b'aba diaspora benshi, abana b'abanyarwanda bavukiye hanze y'u Rwanda cyangwa bakoreye hanze y'u Rwanda batavuga ikinyarwanda? Mbere yuko dutangira ikiganiro mu buryo burambuye, mubanze mukurikire kano ka video. Eva, kuki udashobora gushaka itsinda rikora umuziki mu buryo bw'ubunyamwuga hano mu Rwanda, wakorana naryo cyangwa kwifatanya naryo nk'umuntu usanzwe ukunda kuririmba? Kuko mu Rwanda hari abaririmbyi benshi cyane, yewe ndi muri korali, kuri yewe birahagije kuko nkunda kuririmba indirimbo y'Imana. Ntabwo ushobora gukora umuziki as a profession ku buryo wakora umuziki ukaba icyamamare cyo kuramya no guhimbaza Imana? Birashoboka kuri abandi bantu, ariko umuhamagara wanjye ni kwigisha abantu, ndi uburezi, kwigisha abantu kuri, birashoboka kuri ijambo ry'Imana cyangwa kuri uburezi budaheza, kugira ngo abarimu bamenye gufasha abantu. Impamvu iyi ngingo yo kutavuga ikinyarwanda indi ku mutima nuko nanjye ndi muri abo bana bakuriye hanze y'u Rwanda ndetse banavukiye hanze y'u Rwanda. Ndibuka kera ababyeyi bacu bagaruka mu Rwanda, nari mfite imyaka 8, banyandikishije mu ishuri hariya mu Rugunga kuri APEC. Nubwo namaze y'amezi make, ariko igihembwe wenda cyuzuye, nyuma baza kumvanayo kubera ko natsinzwe. Navukiye muri Kongo, nagarutse mu Rwanda mvuga igifaransa. Bashize mu ishuri ry'abakongomani, Ecole Zairoise nuko ryitwaga, akaba ariho nabashije gukomeza amashuri yanjye amato ndetse n'ayisumbuye. Sibyo ko byaje guhinduka gakeya njya mu ishuri ryisumbuye aho bavuga ikinyarwanda, nabyo ariko byari ingorane cyane. Dusubire kuri iyi ngingo. Kaya kavido mberetse, murabona ko n'umuntu utarakuriye mu Rwanda, ni umunyamahanga ari kuvuga ikinyarwanda, wasanga nakivuga neza kundusha. None se nkaba nibaza, niba ufite ababyeyi b'abanyarwanda, niba utari mu Rwanda, ni iki kibuza ababyeyi b'uwo mwana kumwigisha ikinyarwanda? Hano tuba muri Canada akenshi nkunda kuvuga ingero zindi hafi kugira ngo ntimugire ngo ndimo gutekereza ibintu gusa bimva mu mutwe, ndetse nkakora n'ubushakashatsi kugira ngo menye amakuru menshi. Hano tuba muri Canada, muri Vancouver, tukaba tugira communauté nyinshi z'abantu batavukiye hano, nk'Abashinwa ndetse n'Abayapani n'Abahinde gutyo. Usanga abana babo niyo ababyeyi babo bamaze igihe hano, babigisha ururimi rwabo. Abashinwa turabibona cyane, ibyo ni ibintu bizwi no mu isi yose, ariko twagera ku Banyafurika tuvuga Abanyarwanda ugasanga shwi abana bacu bari muri za hahaha. Ahubwo ikibabaza nuko n'abana bacu bavukiye hanze y'u Rwanda bajya kwiga izindi ndimi, ntabwo mvuze wenda Icyongereza bakuriyemo cyangwa Igifaransa, ahubwo bajya kwiga wenda izindi ndimi wenda zibari hafi kurusha Ikinyarwanda. Ni munsobanurire rero, niba muri ababyeyi bafite abana, impamvu ibyo biba n'ukuntu twanabyifatamo, kuko ino ngingo irambabaza cyane. Nanjye byasabye ko nongera kwigisha Ikinyarwanda. Ababyeyi banjye bashaje ndi muto, aho ngaho navuga ko kubera ubwo buzima nyine habaye impinduka mu buzima, bituma no kuza hano afite imyaka 19 ntarabashije kuguma hafi y'umuryango wanjye n'abandi kugira ngo nyivuge Ikinyarwanda. Ariko urabona ko naragerageje na n'ubu no gutangira ino YouTube channel, nizeye ko nzagenda mvuga Ikinyarwanda neza. Murabona ko nirageze kugira ngo sinshire ibintu bivanze, nubwo hari amagambo dushaka mu Kinyarwanda ntituyabone. Ubwo ariko muzajya mumbabarira niba habaye wenda nka kapose manimo gushaka iryo jambo nyine navuga. Ikindi rero mugira ngo mumenyeshe nuko abanyarwanda turi benshi pe. Nigeze gushakisha ndasoma, abanyarwanda n'ubu mu Rwanda turi nka miliyoni 14, hanze y'u Rwanda abanyarwanda wenda biyandikishije se ni hafi miliyoni. Ikinyarwanda kikaba kivugwa cyane cyane
mu bihugu bikikirije u Rwanda nyine, no mu Rwanda, muri Kongo, Kongo iriya nyine y'abakongomani, Kinshasa, i Burundi nabo bavuga ikinyarwanda, Tanzania n'ahandi. Urumva ko ni community nyinshi, ndumva bavuga ko turi wenda hafi miliyoni mu 900, n'ahandi hose mu isi, n'i Buraya no muri Amerika, turi benshi, turahari. Ariko nkatwe nk'abanyarwanda twaburi kudushyiramo ingufu tukavuga ikinyarwanda, tukaganira mu kinyarwanda. Ni ikintu niyemeje ngiye gushyiramo ubuhati. Ikintu nkunda kubona wenda nabonye, tuvuge nk'uko nabivuze hakiri kare, mu zindi community cyo babasha gukora, nk'Abayapani se bafite ishuri ryigisha abana babo umuco n'ururimi mu Kiyapani, haba hari aho hantu. Ikindi kintu gifasha burya nabonye nuko kugira ibitabo twajya dusoma byadufasha, ibitabo byinshi bitari ibitabo byatwigisha wenda nk'ibyo tubona mu mashuri, ariko n'ibitabo dukeneye abanditsi bandika ibitabo bitandukanye mu ngingo nyinshi. Se ni ingingo. Ubwo dukeneye rero ko twabona uburyo, kandi natwe tukajya tuvuga mu kinyarwanda, tukageza kuvuga mu kinyarwanda, tukoresha abana bacu mu kinyarwanda, niyo wenda batadasha mu kinyarwanda, tukavuga mu kinyarwanda, ikinyarwanda. Rero tukajya tugira umunsi imuhira, aho twakwigisha abana aho twavuga ikinyarwanda imuhira, tukavuga mu kinyarwanda. Ndumva byaba ari uburyo bwiza bwo kugumana umuco n'indangamuco se, kugira ngo dukomeze tugire iryo shema ryo kuba abanyarwanda. Kuko kenshi hari bamwe muri diaspora bagera hano bagatangira muri za hahaha mu bifaransa byabo, ukibagirwa ko nyine uri umunyarwanda, n'u Rwanda baguye passport yo muri Canada. Ntabwo kuba umunyarwanda niyo haba hari generation 5 ntaho byajya, bizahoraho. Nk'uko rero video igitangira twabonye uriya munyamahanga uvuga ikinyarwanda neza, arakivuga pe. Ni ukubera icyo abana bacu nabo iyo bamaze kugera ahantu wenda bakwiga se kuki bitaba. Ndabona mu Bubiligi, ndumva hari n'ishuri, niba ntibeshye, mu Bubiligi batangiye ishuri ryigisha ikinyarwanda, umuco n'ibindi. Ariko hari uburyo bwinshi twabibonamo. Ahandi hantu wenda tugomba gushyiramo imbaraga nuko twajya tugura ibintu byakorewe mu Rwanda, byaba ari ibyo turya, isabune, kuko akenshi hari ukuntu wenda ufata nk'akantu wenda nk'aka biscuit ugasoma inyuma, nabyo birafasha, ka shokora se, cyangwa abakunda no guteka, nabyo birafasha. Ubwo nimumbwira icyo mubitekerezaho, kandi ntimwajye gukora subscribe kuri no channel. Tuzongera tuganire, muname n'ibitekerezo muri comments, niki mwifuza ko tuganiraho muri video izakurikira. Niba utarabona video ya mbere, ugende nayo uyirebe, dukomeze. Ariko mukore subscribe, mubwire n'inshuti yuko ino channel ihari. Nkaba nitwa Shima, tuzongera ubutaha.